Yes, ngo mwana rero turi kuri stade Muzamanga ya Huye ni BTN TV turi hano muri match live kabisa ikipe ya Mukura Victory Sport kwa ikipe ya Kivu Sport umukino w'umwanya wa gatatu igikombe cy'amahoro cy'umwaka turimo ikipe ya Mukura Victory Sport kwa igikombe umwaka wa 2018 ubwo sinaga ikipe ya Rayon Sport ku mukino wanyu kuri penalty kuri stade ya Kigali ubwo rero ikaba ari Mukura Victory Sport uyu munsi itarasoje shampiyona neza kubera ko ntabwo igeze mu makipe acaranye cyangwa se mu makipe ya title contenders uyu munsi rekaba iri gutera umwanya wa gatatu na Kivu Sport ikipe yari sanswe mu makipe atatu igikombe cya shampiyona biza kwanga mu mikino ya nyuma cyangwa se mu mikino isoza shampiyona uyu munsi rero bakaba ari guhatana umwanya wa gatatu stade Huye bwa mbere mu mateka kuva yavugururwa ikaba aribwo yuzuye abafana uyu munsi rero ni full house cyangwa se ni stade yuzuye neza kubera ko na espace no washaka gushyira ikibiri kubera ko imyanya yose yaraguzwe bivuga ko rero uyu munsi aribwo baza tuza kumenya ikipe kwa gikombe cya shampiyona kubera ko ikipe Rayon Sport n'ikipe ya Peri zageze ku mukino wa nyuma uyu munsi rero akarubwo ikipe ya Mukura Victory Sport ku isaha 6 nayo na Kiyovu batangiye gukina umwanya wa gatatu cyangwa se cyo bita third place cyangwa se bronze medal uyu munsi rero aha ngaha ku stade Mpuzamahanga ya Huye ikipe ya Mukura ku isaha 6 nibwo yatangiye kuba ikina n'ikipe ya Kiyovu ni stade yuzuye neza nanamya ko nubwa mbere ikipe ya Rayon Sport na ikipe ya Kiyovu n'ikipe ya Mukura bagiye gukina match bakinye match mbere y'abafana bangana guri cyangwa se stade yuzuye nk'uko mubibona mu mashusho nuvuga ngo nubwa mbere umwe mu bakinyi wenda cyangwa se umwe abiri cyangwa batatu usibye washyize wenda muri Rayon cyangwa kina muri APR zikaba zahura wenda iyo match ayirimo ariko nubwa mbere benshi mu bakinnyi bari muri kino kibuga bakinye imbere y'abafana bangana gutyo kuko mwirabye mu kibuga nk'abakinnyi bashaka kuba barahuye n'iyo club cyangwa se n'abo bafana waba nka Kayumba Soter Mico Juste wakina ikipe y'igihugu amavubi agakina igikombe cy'isi cy'abatari imyaka 17 wagiye ureba nka Sebwato ntabwo arakina match mpuzamahanga ku buryo stade yuzura abandi bakinnyi ubona ko bashobora kuba barakina nk'izo match ziremere zirimo abafana benshi ubona ko ni bake cyane uvuga ngo rero niyo mpamvu twabonye igice cya mbere kibishe cyangwa se igice cya mbere kiri mu buryo bw'imibare ubona ko ari igice cya mbere kitari imibare myinshi ariko ukabona ko ni amakipe yombi arakina umupira wayo ni Kiyovu ifite mediani ikomeye yubonye Frodoar ukabona Picu ukabona Kutinyo ukabona abakinnyi nka mugenzi Byemvene ukabona abakinnyi batandukanye ubona ko n'amakipe afite abakinnyi nabako bakomeye cyane hanyuma iyo urebye ku kipe nka Mukura Victory Sport nayo ni ikipe irimo abakinnyi bakomeye cyane bafite amazina cyangwa se bamaze igiye muri shampiyona nka Kapiteni Ngirimana Alexis ni umukinnyi umaze imyaka nk'icumi muri shampiyona wareba Hamaro Vincent hagati mu kibuga nawe ubona ko ari umukinnyi ukuze akinye mu ikipe ya Sofapaka muri Kenya wari umukinnyi nka Kayumba Soter akinye muri Rayon Sport akina ikipe nka AS Kigali imyaka myinshi cyane akina Confederation ubona ko ni ikipe zombi zirimo abakinnyi navuga ko bari macuwa cyane kurusha uko wavuga ngo ni abakinnyi cyangwa se ni amakipe mato yageze ku mukino wa nyuma wareba nk'umukinnyi nka Kubwimana Cedric Jay Polly ukina kuri kabiri ya Mukura ni umukinnyi nawe ubona ko imyaka ye igira hejuru akinye muri ikipe nka Police akina amakipe atandukanye nka AS Kigali ubona ko ni umukinnyi nawe uri macuwa ni amakipe navuga ko yagowe igice cya mbere yagowe na crowd cyangwa se attendance y'abafana ariko na communication ubundi akenshi iyo umukinnyi ataramenyera gukina imbere y'abafana usanga kuba yabwira mugenzi we ngo uhagaze gutya cyangwa se bimeze gutya usanga bigorana ariko ni akarere ka Huye kakiriye ibirori bikomeye cyane kuva navuga ko kuva covid yarangira n'ubwa mbere habaye match akitabira abantu ku buryo stade yuzura mbere yuko ibiciro byagenwe birangira nuvuga ngo rero ni ibirori bikomeye cyane ariko hakaba hatereje umukino uza guhuza ikipe ya APR na Rayon Sport ku isaha 9 biraba rwambikanye nuvuga ngo abangaba icyo bari gukora ni uguhanagura ikibuga cyangwa se kuba batanga umwanya kugira ngo ikipe ya Rayon Sport ikipe ya APR bahure muri derby imaze imyaka 7 ibaye 2016 Rayon Sport twa igikombe kuri gitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Ismail Diarra uyu munsi rero imyaka 7 irashize aya makipe atarongera guhura uyu munsi rero impaka ziracikira kuri stade Mpuzamahanga ya Huye reka turakomeza kurangira turaza no kureba nyuma umukino nurangira turaza kureba uko byaba byagiye bigenda iyi ni BTN TV muri stade Mpuzamahanga ya Huye